Evariste Ndayishimiye mu gihugu cy'u Burundi yamaze gusinya ku itegeko rivuga ko abasirikare b'u Burundi baguye mu gihugu cya Kongo ku munsi w'ejo uko ari 30 bagomba gutangira gushyingurwa. Abandi benshi buzuye mu bitaro, ikindi kandi abenshi bari no kuvurirwa mu bitaro bitari ibya leta, kuko ibitaro bya Kamenge akaba ari ibitaro bya gisirikare byamaze kuzura abasirikare, kuko ibi bitaro biri kuvurirwamo abasirikare bagera kuri 87 bose. Ikikwereka ko ngo ari abasirikare ukihagera usanga bambaye imyenda itukura, bakorana imyitozo, bari kubambura imyenda ya gisirikare bagahita babambika imyenda bakoranaga imyitozo ya gisirikare. Abenshi ngo bacitse amaguru, abandi amaboko, abandi bafite ibikomere bigiye biteye ubwoba kubera amasansu bagiye baraswana M23. Nawe urabyumva, isansu rya machine gun ntiryakunyura mu kaguru ngo kagume ari kazima gahita gatangira kunanaba. Inkomere z'abasirikare b'u Burundi zuzuye mu bitaro bya Bujumbura, abandi bari kuvurirwa mu bitaro by'umugaba w'ingabo Prime Niyongabo. Uyu musirikare ugomeje kungukira cyane ku basirikare bagenzi be nyuma y'amabuye biba mu gihugu cya Kongo, ndetse ubu ngubu gutya ari kungukira ku kuba abasirikare bakomerekeye mu gihugu cya Kongo, ibitaro by'igihugu byaruzuye by'ingabo, bandi bakaba bari kubajyana muri polyclinique yiwe. Uyu mugaba w'ingabo witwa Prime Niyongabo akaba ari kungukira ku basirikare bagenzi be. Rero itegeko ryamaze gusinywa nubwo abasirikare bagushyingurwa mu buryo butari ubw'icyubahiro cyane kubera amafaranga menshi ari kugendera ku rugamba, ndetse no kugomeza bajya kwita ku bandi basirikare barimo imbere. Neva yamaze gusinya ko bagomba gushyingurwa byanze bikunze, kandi ko abandi nabo basigayeyo bagomba gushaka uburyo bazacyurwa, ariko nsinzi neza ko bazabasha kubona uburyo babacyura, kuko uduce twinshi bari kugwamo bari kutugwamo M23 ihita ihisasira ikafata. Inkomere z'abasirikare b'u Burundi bamaze iminsi by'umwihariko zihanganye na M23 mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zuzuye mu bitaro bitandukanye byo mu ntara ya Bujumbura. Iyi nkuru ntabwo ndi bwizimbe mu magambo, ahubwo reka tuyiharire abasirikare. Kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru gishize mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo hari kuba imirwano ikomeye cyane. Ingabo z'u Burundi, iza Kongo na Wazalendo biri kurushwa imbaraga cyane, kuko byambuwe ibice byinshi cyane, ndetse no kugeza kuri uyu munsi M23 ikaba yamaze kubambura ibindi bice, aho bari kugenda basatira umujyi wa Uvira, kandi ko bari no kuvuga ko M23 yo ubwayo ikomeje kuri uyu muvuduko urimo, by'umwihariko irimo Noheli yazajya kugera M23 yaramaze kwisasira umujyi wose wa Uvira. Abarwanyi ba AFC M23 bavuye muri centre ya Kamanyura mu cyumweru gishize, ubu bageze mu gace ka Sange. Kuri uyu munsi bamaze no kuharenga, kuko bamaze gufasha utundi duce turi buze kugarukaho, by'umwihariko duherereye hafi n'umujyi by'umwihariko wa Uvira, kandi agace bafashe ka Kiriba uyu munsi kakaba kari mu birometero 16 gusa uvuye mu mujyi wa Uvira. Abarwanyi ba AFC M23 bavuye muri centre ya Kamanyura mu cyumweru gishize, ubu bageze muri Sange, by'umwihariko bakaba bamaze no kuyirengamo, bayigezemo ku munsi w'ejingiyi. Ejo bari mu birometero 30 ku mugoroba, ariko bwakeye mu gitondo amasansu yumvikana, ndetse bongera banataka bafata Kiriba. Ikindi kandi bahita bamanuka mu muhanda, no bahita bafata n'umuhanda utandukanye, cyangwa se uvana imodokari Uvira uzizana ku mupaka uhuza ikibaya cya Rusisi ndetse na Kongo. Urubuga Source Media rw'Abarundi by'umwihariko rwatangaje ko mu bitaro bya gisirikare bya Kamenge byonyine bicumbikiye inkomere 47 z'abasirikare b'u Burundi. Ni ubumva abasirikare ni benshi muntu wanje, kandi hari n'abandi bagera ku ijana. M23 yazengurutse ikabafata ubwo bagabaga igitero gikomeye cyane cyanagwemo umusirikare ukomeye cyane w'u Burundi. Turi buze kuba tubabwira uburyo abo basirikare bari gufatwamo, kandi M23 iri kugenda bakoresha interview bavuga uburyo batiteguye kuba bakomeza kurwanira igihugu cyabo mu gihe kidafite n'ubushobozi bwo kuza kuba cyabatabara. Umunyamakuru wageze kuri ibi bitaro yagize ati
by'umwihariko kumenya ko ari bo biroroshye cyane. Abenshi bambaye imyambaro itukura ya siporo, abenshi bafite ibipfuko by'umwihariko ku maboko, abandi bagiye bakomereka amaguru, ku majosi, hehe na he, ku buryo benshi usanga ubu ngubu ibitaro biri no kwitegura kuba batangira kubakorera ama operation, bagatangira kuba babaca amaguru ndetse n'amaboko. Izindi nkomere zoherejwe mu bindi bitaro birimo Tanganyika Care Polyclinic. Ibi bitaro akaba by'umwihariko ari by'umugaba w'ingabo mukuru Prime Niyongabo, akaba akomeje kungukira cyane muri iyi ntambara, mu gihe ari kungukira kuri bagenzi be, utibagiwe na zahabu bagomeza gucukura mu gihugu cya Kongo. Izindi nkomere ubo zoherezwaga hano by'umwihariko Bujumbura, kuko ibitaro bya biri ibijumbura byinshi by'umwihariko biraciriritse cyane kubera iki kibazo, aho by'umwihariko igitanda kiri guhuriraho abarwanyi ndetse b'igihugu cyangwa se abarwayi inkomere z'abarwayi bagera kuri batatu. Igitanda kimwe urumva ko kira cyo kwa muganga ukurikije nuko ukizi, kubera kubura aho bashyira abarwayi, kimwe kiri kuryamaho abarwanyi batatu ab'igihugu cy'Uburundi. Kandi Perezida Neva ahora yiyemera ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Hari amakuru avuga ko kubera gutsindwa ubuyobozi bw'igisirikare cy'u Burundi bwasabye abasirikare bwacyo gutaha bwangu mu rwego rwo kwirinda ko ubuzima bwabo bwakomeza gutikirira mu ntambara yo muri Kongo. Ni nyuma y'amasezerano Kongo yari yaragiranye n'u Burundi, rero nubwo batangiye kubasaba gutaha, Perezida Neva yari yahawe miliyoni 5 z'amadolari zo kuba yashora mu gisirikare, ndetse akagira nawe ubwo ngubwo ayakuraho kugira ngo abashe kuba nyine yagomeza kubyumva neza. Ikindi kandi abasirikare b'u Burundi bakaba bari guhembwa neza mu gihugu cya Kongo, aho buri musirikare kwakira 1000 ndetse n'amadolari 200 kuri buri musirikare wese wabashije komoka akajya muri Kongo. Ayo mafaranga niyumva muntu wanjye mu gihugu cya Kongo ni amafaranga atari menshi cyane, ariko iyo ageze mu Burundi ayo mafaranga ahita ahindurira umusore ubuzima, akabasha kuba yagira aho yivana naho yigeza. Kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa 8 washize Ukuboza 2025 ingabo nyinshi z'u Burundi by'umwihariko umbonera kure na Wazalendo ziri guhungira i Bujumbura, by'umwihariko ziturutse mu mujyi wa Uvira, aho by'umwihariko abaturage babonye bava by'umwihariko mu Busange, by'umwihariko bo bonyine cyane bari gusigara mu mujyi wa Uvira, kuko ingabo ziri guhunga ndetse bigira mu gihugu cya Burundi, kuko bari kubona ko mama 23 nta gahunda ifiteho yo kuzahataka. Igisirikare cy'u Burundi cyohereje ku mupaka abasirikare benshi bagera ku 20,000 kugira ngo bakire abahunga mu rwego rwo kubabungabunga ndetse no kubahereza ituze. Ikindi kandi abari kuva muri Kongo bari kwamburwa intwaro mbere yo gukomereza aho bacumbikirwa. U Burundi bwohereje abasirikare hafi 20,000 muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko inyinshi zagiye mu bice bikikije Minembwe muri teritwari ya Uvira, Fizi na Mwega, zifunga inzira abanyamurenge banyuragamo bajya mu masoko no ku mavuriro. Ibi ngibi akaba ariyo makuru tubafitiye kuri uyu mugoroba. Nkubwira ngo kora subscribe kugira ngo uzajye ubona andi makuru yacu akiri mashyashya. Ikindi kandi ngomeze nashimire buri muntu wese umaze gukora subscribe kuri uyu murongo mugari w'amakuru.